Allo, allo, mumeze neza, ndabasuhuje, ni Violette, ndagarutse, ndi muri Canada, muri Montreal. Ya, voilà. Tumaze iminsi tuganira. Afite maze iminsi numva niyenteresheje cyane ku bintu by'imibanire y'abantu n'abandi, kuko ubuzima bwacu cyangwa se ubuzima bw'ikiremwamuntu nyine buri naho ruzingiye mu mibanire y'abantu n'abandi. Bashakanye abagabo n'abagore, inshuti mu miryango, abavandimwe, belle famille, n'ibindi gutyo gutyo. Ubwo hashize rero nabaganirije ku bintu by'inshuti. Inshuti ifite imyitwarire na narcissisme, ngira ngo bwa mbere nabavugishije none ku nshuti nari nise maneko cyangwa se inshuti yigira boss. Donc abashaka kumva ibyo biganiro nabararikira kujya kubyumva. Afite iyo mbaganiriza bino kubera ko maze igihe nanjye mbyiga kandi nkomeza kwihugura, numva rero ko ngenda dushobora gusobanukirwa, numva bimpa kugenda mba macuba, ngenda nkura aka ibintu bimwe na bimwe, ngenda ndelibera nkavuga nti ibi ntabwo bikiri ingenzi mu buzima bwanjye, kandi nizera ko iyo mbibasharinze namwe bibafasha, bigatuma ugira ubuzima buri ekilibre, ubuzima butuje, ubuzima buguwe neza. Usanga akenshi abantu tunanizwa no kubaho tubereyeho abandi, kubaho utabaho wowe ubwawe, ku bwawe ukaba ubereyeho abandi. Baramvuga ngo iki, barambona ngo iki. Donc ni ibintu binaniza cyane. Usanga rero imyaka myinshi tuyibaho ari uko tubayeho. Iyo utangiye kwisobanukirwa rero nibwo utangira kuvuga uti ngiye kubaho ubuzima bwanjye ubwo Imana yanteguriye. Ndashimira abantu rero bakomeje gukurikirana ibintu biganiro, rwose ndabashimira byimazeyo, kuko nubwo ibi bintu mbikunda nkaza nkabivuga, ariko ntafite abantu babyumva ntabwo byanshimisha. Rero nubwo mwagize ubugugu kuri za like na comments, ariko ndabibona mu masaha aba yarebwe, mbona ko abantu babikurikira cyane, kandi n'abantu barampamagara nyine bakambwira mumbabarire nasaraye, maze iminsi turi mu bihe byiza pe byo mu rusengero none byansaraje. Ya voilà. Ariko hari abantu bajya bampamagara bakanshimira, bambwira ati ibintu rwose uri kuvuga ni ibintu byiza, nanjye nafashe aka kanya kugira ngo mbashimire. Rero uyu munsi nifuje kugaruka kuri ya nshuti ifite imyitwarire ya narcissisme, kuko hari abantu benshi bambwiye ati uzongere udusobanurireho neza, ariko nongeye kubivuga mu buryo buri pratique, mu buryo nawe ushobora kureba ukavuga uti uyu muntu ngiye kumwidentifia, kandi icyo mbikorera si ukugira ngo wenda umukure muri cercle y'inshuti zawe cyangwa iki, ahubwo ni ukumenya position ufata, ukuntu ushobora kubana n'abantu bari narcissique, kuko biragoye, ni abantu bagutwara imbaraga, ni abantu bagutwara energy, ni abantu bagukomeretsa bigatuma imbaraga zawe wumva zitakaye, kandi bishobora gutuma udakonsantra no ku bindi bintu wakora, ugasanga bishobora no kukuzanira echec mu buzima, ugatsindwa ibintu bimwe na bimwe bitandukanye mu buzima bwawe. Iyo wamenye rero kwidentifia abantu bafite iyi myitwarire, nawe ushyiraho limit, ushyiraho imipaka, ukamenya ukuntu ugomba kubana n'abantu. Hari igitabo ndi gusoma, ni igitabo cyiza cyane naragikunze, nibwo kigitangira mu by'ukuri sindagisoma cyane, ngo Le Roi de la Nature Humaine, cyanditswe n'uyu mugabo witwa Robert Greene. Ni igitabo cyiza cyane kigenda kibisobanura. Reka wenda mbanze mbabwire uyu muntu witwa narcissique gato yuko abivuga. Aravuga ngo abantu ahetanze urugero ku mugabo witwa Joseph Stalin, ngira ngo wari umuyobozi wa RSS cyangwa se y'abasoviyetike. Aravuga ngo uyu Stalin agaragaza urugero rwiza rw'abanarcissique, ngo nk'uko n'abandi banarcissique bakomeye cyane, donc abantu bafite kwikunda gukabije, ni abantu bakunda kuba bari charme, donc berekana nyine le charme, berekana ko ari abantu beza cyane. Kandi mu by'ukuri bakaba ari n'abantu bazi kwikururiraho abantu mu buryo buteye ubwoba, kandi bagira na influence, abantu barabakubera kwikururiraho abantu nyine, umve wikururiraho abantu nyine uba ufite nyine n'iyi influence. Noneho ngo ukibaza ngo abo bantu bafite iyo charme, abo bantu bigaragara nko bakundwa n'abantu, bikururiraho abantu, bishoboka bite ko abo bantu aravuga ngo comment peuvent-ils se relier aux autres alors qu'ils sont terriblement centrés sur eux-mêmes, ngo bishoboka bite ku buryo ki bashobora kubana n'abandi, kandi mu by'ukuri no muri uko kubana n'abandi afete bo nibo baba birebaho muri iyo sharume, muri uko kwikuraho abantu baba bafite ya ego cyangwa se kwakwikunda gukabije baba bashaka guhaza. Arongera yibaza ngo comment sont-ils capables de fasciner autant, ni gute bashobora nyine gufata abantu bo nyine bakabatangara, bakabona ari abantu badasanzwe, bakabona ari abantu beza. Aravuga ngo la réponse se trouve au tout début de leur parcours avant qu'ils deviennent parano et odieux.
mu by'ukuri ntabwo ndi bukibasomere, ariko duhereye kuri aka kantu rero, aka ka extreme bafatiyemo muri kino gitabo cy'uno mugabo witwa Robert Greene. Baravuga ngo abanarisisike ni abantu bafite le charme, bikururiraho abantu mu buryo buteye ubwoba, ni abantu bakundwa kuko babishyiramo n'imbaraga nyinshi cyane. Alors rero reka tubivuge mu buryo busanzwe, kuko nanjye nahuye n'abanarisisike, nawe mushobora kuba mwarahuye. Rero ikintu gitangaje ni uko umunarisisike, ikintu cya mbere kizakubwira ko wabanye n'umunarisisike ni igiki. Rimwe na rimwe uzabimenya utinze, cyangwa se uzanabimenya vuba vuba, bizaterwa na kesi yawe cyangwa se n'ukuntu ibintu bimeze. Kuko ikintu cya mbere ni uko umunarisisike arabanza akaropera cyangwa se akamenya umuntu agomba gushyiraho icyo kintu nakwita nk'ubugizi bwa nabi bwe, cyangwa se manipulation, cyangwa se guhohotera. Ubwo turi mu rwego rw'inshuti, mu rwego rw'imiryango. None yamaze kugusibla, yamaze kuvuga ati ni wowe. Wenda tuvuga urugero, ndi muri groupe wenda y'inshuti zanjye, cyangwa se mbaye hano muri Montreal, ariko muri ya cercle mbaye hakaba mu muntu umwe w'umunarisisike akazansibura, akavuga ati Violette niwe ngiye kuzagira victime wanjye. Afite nyine nkuko uyu mugabo yivuze ngo igisobanuro nta nubwo ino partenaire nayisoma, gusa nuko ari ibintu nzi nyine mu analyse nakoze, nabundi bushakashatsi nakoze, n'izindi conference nagiye nkurikira, n'izindi speak n'abandi ba speakers bagiye babivugaho. Nuko ubwa mbere cya mbere nuko uriya muntu tubyibukiranye ko umunarisisike ni umuntu usafaringa, no muntu uba ufite vide muri we, n'umuntu ubuhangayitse, n'umuntu ubumerewe nabi. Noneho rero we iki kugira ngo yumve ko ameze neza, nuko byanze bikunze agomba kubaho afite undi muntu byibuze umwe. Akenshi agomba kuba ari umwe, kuko urumva bagomba gukamufura nyine ngo akomeze kwerekana ko ari umuntu mwiza muri sosiyete. Abafite umuntu umwe rero yagize son objet de violence, cyangwa se ahemukira kugira ngo amuteze abandi. Ubwashize navuze uburyo ki abanarisisike nyine barokrita bararokrita, bakora recruitment, bakigwizaho abantu bakurikishije ya charme bafite, kwa kuntu nyine bafasina abantu, noneho bakigwizaho abantu. Ariko agomba kuba afite umuntu umwe nyine ubumeze nkaho ari book emissaire, cyangwa se aba yaragize nyine nkaho ari we ashyiraho ibintu byose bibi, kandi abikora kubera iki? Nkuko nayivuze nuko aba afite rovide muri we, ni ukugira ngo agaragaze son pouvoir, ni ukugira ngo yerekane yuko we ni mwiza par rapport na runaka. Wibyakora ni byiza cyane, kuko runaka wakora nabi. Donc agomba kuba afite umuntu aziyaranja muri sosiyete, bakajya bamukomparaho n'abandi, akavuga ati wowe uri umuntu mwiza ariko uriya we ni mubi. Uriya muntu wowe ukunda abantu ariko uriya muntu ikigaragara ntakunda abantu. Wowe ugira n'ubuntu, utanga amakado ariko uriya muntu we ntatanga amakado. Kubera iki rero muri ya charme no muri ya recruitment ikintu uriya muntu azakoresha nuko abishyiramo imbaraga zose. Azabishyiramo igihe cye, niba ari umugore, n'urugero kanifata urugero rw'umugore, uzasanga yiruka mu bantu benshi agenda agerageza kubiyegereza. Azaba umuntu uzi gutanga amakado, yewe azajya atumira abantu abwira ati muze tugende, ariko muri kwa gutumira ba bantu azaba afite umuntu umwe asibla. Wenda tuvuga urugero mu mujyi wenda wa Kigali, habe hari akagurupe k'abantu wenda mwari abantu nka batandatu cyangwa barindwi zari inshuti zawe, ariko aziyaranja ku buryo azigucaho, kuko azagerageza kwerekana ukuntu uri mubi kugira ngo akwizore. Were ikintu azaba ashaka ni ukugira ngo akubone usafaringa, akubone wataye umutwe, akubone nyine wigunze, kuko azabikora yanabigambiriye. Yewe azajyaho n'inyuza amabereka ati murebe ukuntu ameze, ati nta n'umuntu ukimuvugisha kubera ububi bwe, kubera ubugome bwe, kubera ko wenyine azaba agerageza kugucaho abantu. Nk'uko nabivuze, azabaha amakado babandi yegereje, azajya baha amakado, azabashoramo amafaranga, azabasohokana bajyane muri resitora, azaza kubaha imibyizi, azaza kugufasha gukora isuku mu rugo rwawe, azagufatira abana, azatumira abana bawe, azabakorera aniveriseri umwana atanabyaye, mukora aniveriseri amukoreshereze gato. Yewe azakora ibishoboka byose noneho nanarangiza kugira ngo wa wundi amubabaze. Noneho turi muri kinyejana noneho cya social media, afate ba kaka groupe akafata amafoto narangiza ashyire kuri status, kugira ngo wawundi naza kubona status ye ata umutwe, cyangwa se status ya kaka groupe kose. Noneho kuko we azavuga ati reka dushyire kuri status, kugira ngo wa muntu twizoye twashyize ku ruhande dusa nkaho twaciye twahaye akato nabona status zacu arata umutwe. Noneho mana sindi ubu nsinzi ukuntu ariwe bigenze. Yewe n'ikimenyimenyi murebe, nta muntu n'umwe mupostinga, nta comment n'imwe akora, nta muntu mukoraho. Donc noneho bene abo bantu nushyira n'agafoto kawe kuri Facebook,
donc ntibazaga commentingaho ariko noneho hagati yabo uzasanga bavugana des éloges usange nyine niba bicaye ahantu usange barimo baratakana mu buryo burenze urugero usange aravuga ati Violette ati uri umukobwa w'imena ahantu uri ntaki batakane hagati yabo donc noneho aba ari we romoteri yo kugira ngo abantu nyine avumbure icyo kintu cyo gutakana cyo kuvugana neza ariko mu buryo buri exagere mu buryo burengeje urugero ariko iyo azaba yifite muri yihe objectif niyo muri objectif yo kugira ngo atume wa wundi we asafaringa ahantu ari yewe nugira na anniversaire wenda azagenda anagure n'imipira wenda avuga ati nimuze tugiye kumukorera pati kandi mwese muze mwambaye umweru uyu muntu tugomba kumuserebura tugomba kumukorera umunsi mukuru udasanzwe abantu bose donc abikorere ashyiremo amafaranga ashyiremo energie ashyiremo umwanya ariko ni ukuvuga ngo kubera ko afite umuntu yizoye ashaka ko bizora ashaka kubona yuko uriya muntu ahangayitse niyo kintu kizaba kimushimishije umunarisisike rero nk'uko nabivuze ibyo abikoreshwa n'iki abikoreshwa na vide iri muri we no gushaka guhora nyine abona byanze bikunze hari umuntu umwe wahangayitse nubona rero ufite inshuti imeze gutyo ukabona itangiye kugira iyo myitwarire kandi uzaba warabibonye rega akenshi bitangira nawe uri muri serikali ariko hari igihe usanga iyo kura udashobora kuyigenderamo kuko ni ibintu by'ikigare ni ibintu by'agakungu ni abantu bakunda gukorera mu gakungu cyane mu rukururano rwinshi cyane donc kubera iki kuko ni abantu nyine bahitinga kuko urabizi nari narabivuze ubwashize ni umuntu ushaka kuzamura ikintu cy'urusaku abantu babavugeho noneho barangiza babavugeho ko ari abantu beza abantu bose batoke n'abantu bazashaka kujoininga bene iyo grupe imeze gutyo kuko ni grupe ifite attirance ifite gukurura abantu kuko urabona ko ari grupe nyine idasanzwe urumva ngo uriya munarisisitike rero ikintu azakora ari yaranjaga kuri iyo recruitment akarekruta niba ari umugore akarekruta abandi bagore azi influence ageraho ya influence n'umugabo we ya influence abana be yatangira ya influence n'amafamiye kuko we arashaka gukora ikintu bita coalition cyangwa se complice kugira ngo donc bamere nk'aho bahanganye na wa muntu umwe donc arashaka guha ka turiya muntu umwe kugira ngo uriya muntu umwe ate umutwe amubone atishimye amubone meze donc nyine ari wenyine kuko yifuza nyine icyo yifuza n'uko uriya muntu aba wenyine agasafaringa niki sase rero biramutse bikubaye ukisanga ubanye n'abantu bameze gutyo ni uko ikintu cya mbere ukwiriye gukora ni ugukupiyorora izo rorasi kuko nibyo bita rorasiyo ziri toxic nta kindi kintu zikuzanira kuko n'abariya abantu nubwo abirukankana abirirwa birukankana byite kubirukankana ku musozi akemera akabashyiramo n'imbaraga akabashyiramo amafaranga akabashyiramo umwanya we ariko ni ukuri burya nabo bicaye se bakisubiramo ashobora kubarushya pe kuko abangaja mu bintu bisa n'ibidashoboka ni n'ibintu bishobora bishobora no gusenyera n'abandi bantu rugo tuvuge ni umuntu uzahora yoruganiza amafete iminsi mikuru idashira kuko arashaka nyine guhora ari mu bintu byo guhinda mu bintu byabambonye mu bintu babonye ukuntu dukora ibintu bidasanzwe n'ibintu byo kuririmba kuvuganaho des éloges nyine bashimagizanya ariko biba biri vide ntabwo biba ari ukuri kuko we mu by'ukuri nk'uko uyu mugabo Robert Greene abivuga afite iyo charme afite kugukurura abantu ariko ibintu byose we ni ukugira ngo asatisfeze ego ye cyangwa se kwa kwikunda kwe abo bantu yumva bimuha imbaraga kubona ari kumwe n'abantu nubwo bashyiramo izo mbaraga ariko we aba yumva bimuha ikintu kimeze nka sekirite cyangwa se kimuha assurance noneho kubona wa wundi ashaka gusafaringisha we yumva bimuha ikintu kimeze nka pouvoir kuko avuga ati njyewe ndakomeye par rapport na runaka njyewe ndakunzwe par rapport na runaka njyewe ngezweho runaka ntagezweho njyewe barankunda uriya ntibamukunda donc nuko nguko nuvuga ngo we nuko iteka nuko muri w'indani agomba kugira undi muntu umwe yigereranyaho kandi mu kwigereranya ku kintu kizamuha izo mbaraga nuko agomba kwikururaho abantu benshi bashoboka ibi bintu bifite ingaruka cyane kuri wowe uri victime y'umunarisisike cyangwa se wowe wahuye n'inshuti narisisike nuko ari ibintu mu by'ukuri bibonye utangira kwibaza ukavuga uti menya ndi mubi menya ntashobotse menya ndi umugome menya ntazi kubana noneho ugatangira bikakwafegita mentalement et psychologiquement ugatangira ukitakariza icyizere ugatangira ukarara udasinziriye ugatangira ugahangayika nyamara uhangayikishwa n'umuhangayiko wuriya kuko we nk'uko tubivuga aba afite guhangayika kwavuye kera ko amaranye igihe kirekire noneho bishobora kuguteza stress bishobora kuguteza guhangayika bishobora no kukujyana bikakugeza no muri depression niyo mpamvu rero umaze kubona umuntu ufite bene iyo myitwarire icyiza ufata distance ugashyiraho intera hagati yawe nawe ugashyiraho imipaka
ukabanza ikintu cya mbere nkunda kubwira abantu ni ukubanza kumva ko biriya bintu uriya muntu ari kugukorera it's up to him it's up to her ni ibibazo bye biri psychological ntabwo ari wowe mubi ntabwo uri mubi ahubwo nuko tiwe sono buje ni wowe yahisemo kugira ngo akuhire akugire book emissaire y'imibabaro ye ya insecurity ye yo kumva atameze neza noneho agafata ibyo bintu byose akabigushyiraho rero ntuzicare na mose barimwe ngo nubona hari akagurupe kaguhaye akato nubona hari abantu ujya ugenda ushaka izindi shuti ukreye indi rezo ukreye indi network ikwakira ikwagise butukuri kandi itagutwarira energie itagutwarira energie kuko uriya muntu niba ari umugore cyangwa ari umugabo niba ari famille nyine irimo umuntu w'umunarisisike atwara abandi energie kuko ahora yatrena abantu muri ibyo birori bitari ngombwa atuma abandi biruka batikora amadepense nubwo wadepense cyane ari nawe ubyorganiza ariko arushya abantu pe arushya abantu gusa nyine bakibeshya ko bakunzwe ariko abari kubakoresha kuko baba ari nk'i se nabyita nk'iki nuko bango kubabona kuri we bamugaragiye kuko ni uzi yaranje akabazana bakamugaragira aho rero niho mu byukuri azumva nyine ko akaze kandi akaze pari raporo na wa wundi yamaze asa naho bahaye akato rero nagira ngo nkubwire ngo abo bantu ntabwo ari inshuti nziza nubwo akenshi abantu baroga tukavuga ngo se ngubwo bari abantu mbona bishashagirana buri bishashagirana byose ntabwo ari zahabu my dear ibintu byose ubona bishashagirana si zahabu kari agashungo nta zahabu gahisha amatiku gahisha ibyo bikomere byabo gahisha uko kwikunda gukabije k'umuntu ni wanariza situasiyo yawe uzasanga harimo moteri imwe harimo umuntu umwe ariwe moteri ifungisiyonisha kiriya kimashini wowe rero ibyo bintu ntubifate personal ngo bifate wumve ko ari wowe mubi wumve ko ari wowe udashobotse ahubwo umenye ko hari umuntu ufite ikibazo runaka abo bantu rero kambabwira muzabasanga no mu mafamiye yanyu usange ho muri famiye ahantu washatse wenda ugasanga hari umuntu bagize nk'ikigirwamana wenda ni umukazana cyangwa se ni umukwe cyangwa se ni umukobwa wabo ariko nuvuga ngo uwo muntu usanga bavuga niwe mwana niwe uduha kado niwe udukorera ibi ngibi n'ibi usanga nyine niwe uri imbere ariko mu by'ukuri uriya muntu yaba bashoboraga kureba byatuma badasumbanya abana kuko uriya muntu afite ibibazo kandi yarakurebye abona ufite potensiyeli yo gukundwa kenshi afite ni uko agusibura yabonye ko n'ubundi ufitemo potensiyeli yo gukundwa ufitemo potensiyeli yo kubana n'abantu neza noneho kugira ngo aho kugira ngo donc kukubona presence yawe ababona ari nka danger kuri we kuri babona ari nka danger kuko abona ko atazabona attention yose ababona kuzamutwara attention ababona kuzamutwara rwa rukundo yiturukunda ariko rutari vure kuko n'urukundo azagura niyo mpamvu yemera akabigura yemera akagusebya kugira ngo akwegezeho cyangwa sakwangisha abantu rero ndabashimira ko gukurikirana bino biganiro byanjye abantu bampaye commentaire ko nkore ibiganiro birebire iminota 40-50 ngo ni myinshi reka ngarukira ahangaha nzagaruka ubutaha ningira ikindi kintu inspiration kuri munarisisike nzamugaruka kuko abanarisisike baratumaze muri societe baratumaze pe ariko twiga natwe kubikura dushakire network ahandi tubane n'abantu bari simple abantu umuntu utuma wi feeling good umuntu utuma wumva umerewe neza pana guhora ushakisha kubana n'abantu batuma wumva nta kigenda ya sawa rero murakoze nzagaruka nakagaruka igitabo gifite amapaje 500 na kirima ibintu byinshi cyane nzagenda mbavunguraho gake gake nzajya mbibasomera hanyuma nze mbibabwire nitwiga gusoma comportement z'abandi tukiga no kwimenya tuzabaho dufite equilibre mentale mu mitwe tuzaba twumva tumeze neza kandi no mu mubiri tuzagubwa neza kandi no mu bukristo bukristo bwacu nabwo buzakomera kuko tuzaba tubaho tudepanda n'abandi imana nibaho umugisha rero Josiane ndagushimiye kuri commentaire yawe ngo ni ukuri pe bariho be na bo lesipokrizi ya barahari benshi cyane abantu b'indyarya mfite n'indyarya bakoresha uburyarya bwinshi cyane nuko wenda tuba dukoresha iyo narisisimu ariko n'uburyarya burimo kwikunda kwinshi imana rero nibaho umugisha niba ugitangiriye aha wenda uje nyuma ushaka kugitangira negerageje nkore gitoya gishoboka iminota 20 deje muri nariya 15 imana nibaho umugisha rero nakagaruka bye ndabakunda nzakomeza mbasharinge bino bintu kuko nanjye numva binyubaka bye.